umva rero Kevin urabona uriya si papa wawe isaha n'isaha yakwica ugiye gufata iyi supaguru ugenda uyishyire mu kintu araba ari kunywa nyine ukumva uragenda ushyire muri mu kintu araba ari kunywa ab'inzoga abe fanta abe n'ikindi kintu cyose ukumva ugenda uhita uyishyiramo nawe tumutanga ku muco kuko isaha n'isaha yahita kwirukana ugahita ugenda sinabimenya akanyirukana ntabwo yabimenya gifunguka mu mutwe ariko ntabwo yabimenya uragenda ushyiremo gusa ubundi ahita apfa imbere yawe kuko urabona isaha n'isaha yazagufata nawe agahita kwica ugahita nyine ugenda nawe ntabwo yananga akabimenya ntabwo yabimenya ahubwo ufata isupaguru ugenda uyishyire mu kintu nyine araba ari kunywa ubu uramucunga hinjiye mu nzoga gato unyanyagiza uhita ufata uzunguze gutya ukumva noneho uhita wigendera nyine uba ukora uburyo bwose kugira atakubona ubu uramucunga akinjira mu nzu utifata uhita ushyira mu kintu araba ari kunywa uhita ugenda ciza reka ngende ako nibabimenya nzavuga ko ari we wanshutse oya ntabwo yabimenya mani nari benda ngucumoke nyine njye wowe nyine use nk'ukavanga nyine ugenda genda sha regira mitungo wakiniwe n'idanje genda ndagushutse nagufata guhenya